Gilbert, tukaba twaje mu gitaramo cyateguwe na Freeman Comedy, akaba ari igihembo kiri buhatanwe, kugurirwa amakayi, amakaramu, igikapu, kandi akaba abo bahanzi bari buhatanwe baturutse muri group Freeman Comedy, bakaba bahagarariye abasitari mu Rwanda bazwi. Tukaba tugiye kubakira, turebe. Harimo Knowless, hakabamo Mr. Kagame. Uyu ninde? Ndabona ari Mari. Ni Marina. Marina. Okay. Abafana, tubanze ndi hari Mr Kagame, Marina, Knowless. Tubanze Knowless akaba agiye kuzamuka, amashyi cyane y'abafana n'urusaku rwinshi, tumwakire neza. Akaba aje abaga kuri stage, ndabona yahageze. Abafana, mumeze mute? Mukunda Knowless? Amaboko hejuru, muhatwike, hashe hashe hakongoke. Ehe, ngiye kubagezaho indirimbo zanjye, mbaririmbire mwifare mwifare, mbaririmbire uza kunda, mbaririmbire ujya unkumbura, mbaririmbire baramushaka. Aha mureke dutwike ishashe. Aho iyi si igeze biragoye kubona uwo wakwizera, akurura yishyira, ntumenye uko ubwiza ukuri cyangwa uvuga ibinyoma, ni ikibazo cy'ingufu. Mperutse guhura n'umukobwa w'inshuti yanjye magara, anyangisha unikundira aramukobwa, aramuhanika koko, avuga ukuntu ari mubi. One, two, three, four. Yemereye umukunzi wanjye, muraba mureba bidasanzwe, n'ibinezaneza bibuzuye mu maso. Abakobwa b'iki gihe ntibazagushuka ngo utandukane n'ukunda, urarya uri menge. Baramushaka witonde, baramushaka ukomeze, baramushaka ubiyame, baramushaka gushuke. Reka tube dusoreje aha ngaha, tuzasubira ubutaha. Amazina yanjye nitwa Twizeyimana Epifania, naje mpagarariye umuhanzi bita Knowless Kabebe, muramuzi. Nkaba nyina muri groupe ya Freeman Comedy, aho nyina ndi umukecuru, umumama, umwana, byose ndabikina, role yose wama nayikina. Rero murakoze. Gentlemen, turagarutse, tukaba tugiye kwakira umuhanzi bita Marina, akaba nawe azamutse kuri stage, ndabona arimo azamuka. Murakoze rero ku bafana banjye mwese mufana Marina. Kanya ni igitaramo nabateguriye, indirimbo twahera ifoto shawe ifoto shawe shawe, murakoze cyane. Kanifatira ifoto ngese nyifate mpagaze cyangwa nyifate nicaye, ngese nyifate nsutamye. Murakoze cyane, banyitaga Pazabimana, ndi umumemba wa Freeman Comedy. Aka kanya nari mpagarariye Marina. Murakoze cyane, dusubire mu kindi gitaramo. Ariko se Jaja, ibintu bitaryoshye? Byashyushye kabisa. Ladies and gentlemen, we are going to see Mr. Kagame. Tujya kubona umuntu bita Mr. Kagame. Ndakeka muzi. Oh, wow. Noneho akaba mbona ari kuzamuka kuri stage nk'umukomando, mumwakira amashyi menshi cyane ye. Unahindukiye nisanga ngeze Igisenyi. Okay, Mr Kagame, mukaba munyakiye kuri stage, nkaba nje ntwika, nkaba nitwa Mr Kagame. Okay, twazamuka n'iyo ndirimbo se? Abafana, twagiye ibitendo. Reka twumve, reka twumve. Giye ifoto. Tugende ku Gisenyi. Twagiye. Ngo nahindukiye nisanga ngeze Igisenyi. Ngo ku mucanga ninywera nuje ndigengi. Ngo akana keza burya sinapfa gufera. Nariye indege nk'ikini za kilo 100. Ha, yewe da bareta, bareta, bareta kore korera kite. Bareta, bareta, bareta ko wikanga bite. Ndetse numva bose ngo twasakuje. Hey, amaboko! Bebe gengo yose ngo yanyaze we. Hey, wamvanye mu mvumo. Oh my God. Hejuru. Ni ku mucanga ku mazi, nkaba naje mu izina rya Mr Kagame, bakaba anyita aka Mr Fremo, nkaba nkina comedy muri groupe ya Freeman Comedian. Okay, nkaba naje mpagarariye Mr Kagame. Murakoze cyane abafana. Ladies and gentlemen, I'm back. Tukaba igitaramo cyacu tugisoje. Tukaba tugiye no kwakira abahanzi, tugatoranyamo uwabaye uwa mbere, tukazambwira n'igihe azaza gutorera ibihembo bye. Murakoze. Abo bahanzi bose baririmbye kuba batambuka hano imbere, tukabashima bose, tugakuramo n'uwabaye uwa mbere. Murakoze cyane. Mr. Kagame. Na Marine nawe aza yimanyagura nk'umutsima waraye ku isiniya. Bafana, bafana mwe, araba Knowless, araba Marina, araba Kagame. Noneho tugiye kureba amanota y'uwatsinze agiye rwose akira. Twatiye kureba amanota y'uwatsinze. Ndeba ku rutonde, ndeba ku rutonde. Mufore ninde? Ninde? Mr. Kagame! Ni Mr Kagame. Tumwakira hano kuri stage, aza nangora mu ntoki. Yego, uragakoze rwose. Biba byaratugoye, tuba twarakoze cyane. Murakoze cyane, turashima. Nawe tumuhe ijambo agira icyo ababwira. Haguruka. Knowless akaba yaje ku mwanya wa kabiri. Murakoze cyane abafana banjye. Amazina yanjye ni Knowless, muranzi ndi icyamamare. Nkaba naje ku mwanya wa kabiri, ariko aho byapfiriye nabonye n'ubundi niba utaha nakikosora nkavuga. Murakoze. Tukaba tugiye kwakira umuhanzi bita Marina, akaba aseseka kuri stage. Murakoze cyane abakunzi banjye twabanye muri iki gitaramo, nubwo naje ku mwanya ukurikira uwa nyuma. Murakoze cyane, tuzahura ubutaha. Mukanda subscribe kuri Filime Comedy, duhure hariya inyuma. Igitaramo cyacu gisoje. Iki gitaramo ni akagarukamwaka. Uyu muhanzi wacu ibihembo bye twaba akazaba azaza kubyakira kuri cyicaro gikuru cya Fremont Comedy. Murakoze, mukanda subscribe and share, comment, like. So thank you very much, God bless you.